nashimboke nafungiye muri sasa none ntukivunga ibyo bivanda no byakera usigaye wambara ubucupa nako nanugaye n'ubucupa ndabona ari nubuhe nako nanugaye n'ubucupa ndabona ari nubuhe gize ngo itagisa mwafunga gasamu ya nitafari kukabona agatafari nka kabazura neza muvuze ngo ko mifuka cyana kikagwamo cyana kikagwamo gifunguzo nka cyomeka ha ubundi najya kubindi cya kikagwamo yana ibyo kurya n'abaturage kubarangira ngo ibini none dusoze ntabwo muzagumye muri iyo ngiro kimanukira ku kagare kawe wimanuki bimwe bikaze cyewe ubungiye no kumanukikana kigoma cyokoze umusombo mubwiye nzagufasha kwikorera mu kanya gato nakubwiye nti utamutanze ngo mukubite urushye gutya wakaruka gukubita n'akazi kawe amapete yawe ari he buretse ibyo byose byavuze nibyo nabakwita kwa kundi ngakubita njye guhitamo papa nigeze nkwitiramo Zangwita ukukina n'inyana sikukina n'intare oyi ni igisimba zakwirenze yes look at you noneho usubiza inyuma nanye ndebe uko mwabigenje uvuze ngo nanye nyine mbere ko nzabigenze twarabaye shaweho bangu bishimbura biteka washyiramo igikukuri nibishye ukabitekanya iminsi itatu do Sesha tumbiye Sesha akure tujya kumunza Yee ugiri eshatu izindi byiri wadaje eshatu izindi byiri wadaje ariko mana yanjye we mese vyawe ni biri gete ngo mbimenye na niyo yawe umukirute ntago akangi ese cheri ibyo biryo se ibyo gumura gutyo nibyo mu baturanye ni timbwa batetse timbwa na kwemera nka bibi soje gushaka mama wari warindagiye ni indaya mbaya ni umuntu utibaza utagira n'umutima wa kimuntu na kwemera nka bibi soje gushaka mama wari warindagiye giza ngo iki sindi ndageze gizangwe iyi sindi ndageze noneho aho kugira ngo ukunduye nzagukura mu mutima nkubikukubiri nawe nabo ushaka gusanga umukobwa utafite kashman utafite ifunguro man Yesu ni musore uyu mwana mireye ko mumbamba mureke mbaze mvuga isengesho rya nyuma ariko ni ngeri kuzima nzakugarukira nirakumamunwa natinze ugenda amahoro nshuti ugenda amahoro y'Imana nshuti Imana iguherekeza ugenda mu nzira we baba Imana iguherekeze ugere mu rugo amahoro uriya ni umugore uberanye n'urwego ngezemo rwa division 28 rega abagore tuzadufite mu kinyejana cya 20 iragana heze oke turaje reka tugume kugezeho in nzanira ko kana nyine in nzanira ko kana nyine sawa sawa mata nangahe se mukoze ibyenyo mutware ya 5 ariko ugiye gusenga naguca make ya 100 ko nese ko giye gusura umuntu ngo ugiye gutwara inda ndagutwarira ubuntu Nese gutwana no gusura umuntu bihuriye. Ugiye gukora iki ni kwa mwana? Kwibutari byo nuko mwabaye gusa. Kani cyo kugera. Sasa ubujyohe mwa mwumvise muzatwara ubwo. Sherin. Jama uri serious. Ugure kibuno kinka ukimusubiza. Yesu! Uyu wateye gishahuro umufuka wa sima. Yesu we. Uyu wateye ivi umushakira ibyunguru. Harya ngo wateye gishahuro. Funka.
Watewe umugongo? Bagushakira umugogo w'ingoma. Mwese muhaguruke mufanga. Oya ni batoke ni bagende. Turashize none. Wabonye niya? Ningeze niya we? Twaje abagore n'abagabo baninya. Shiri basaba mekno kukumva inyota inyishe buku. Bumbeshe. Ahubwo hinge turazitonde. Barakubeshe. Turashize none. Ese jamu rimana rivuga ngo mu misi imeruka ngo bagore barindwi bazajya babitura imbere y'umugabo umwe ngo atitwe tuzimenya. Zareke bakwinginge wakino. Yaha. Waragoye mama sigera arindo. Yeah! Ko urimo satani. Uri ya su umugore. What? Ni iki matari kigenda? Please. No, sir, bro, we was in Muraho HFS. Hey, y'all, come look at this. Gabi menyere ye. Gabi menyere ye. Huh? Nahu kanye. Sherry, honey, boo. Ahem. Turashize none. You know what I need to tell you? Yeah. Bro, nubu ngubu se uracyafite agafite. Akanga kora mu isagonda ni minota 15. Magina na Yesu. Nako bikureba. Sirumba ikariso yingwe koko mwagiye muri vizi umukobwa ndongera gufata yambaye ikariso yingwe ntago nzamutereta nta n'igihumbi nzamu